Byabaye Morgan na Nicky bari mu miserero, ndetse Nicky abwira Morgan yuko nta nkoko iruka, ndetse ibyo Morgan yakoze atari byo, atakabaye yemeye kuba yasubiza imodoka kandi bari bamaze kuba babona n'amafaranga, batangiye kuba bayarya. Ndagira ngo mbyibutse yuko Morgan nta kindi kintu yari afite kuba yakora usibye kuba yasubizayo imodoka, kubera ko boss we yari yamaze kuba yabimenya, ari we Sam, kandi mwibuke ko bafite umupango wo kumwiba company. Rero ari nabyo Morgan arimo kuba yabwira Nicky, yabwira Nicky ngo kuba dushaka kwiba company, akantu nk'aka ngaka kakaba kabaho, nta mpamvu yo kuba twatsimbarara kuri ibi ngibi kandi dufite ibindi dushaka binini. Ndetse byaje kuba byamisora imiserero, Morgan ajya no gusaba imbabazi. Ndetse twabonye ko nyuma y'ibyo ngibyo Sam nawe ari mu ihurizo ryo kuba yahana inyambo akazi, kubera ko yakamusabye, ariko Sam biri kumubera ikibazo bitewe n'uko abizi neza ko Nyambo ari umugore wa Morgan, ndetse kuba yabashyira muri company yiwe ari umugore n'umugabo, yumva ko byamwicira akazi. Turimo kwibaza ati: se biri buze kuba byagenda gute nyuma y'ibyo twabonye byose? Ndagusaba kuba wakora subscribe niba utari wayikora, ndetse nkaba ngusaba kuba waza hano muri comment ukagira ikintu wandikamo, nkaba nkubwira ko turahurira mu bindi biganiro bikurikiranye n'iki ngiki. Ndabakunda cyane, ciao ciao.